bo tudatinze reka twige uburyo ki bacunga kano ga finger style kari simple ariko bisanyine kukitoza birumvikana. Nga kumbo mu byukuri ushobora gutekereza indi muntu ari gucuranga ukayibura ariko impamvu yabyo no kugira ngo mbatoze gukoresha intoki zimenyere ndetse na finger style hano hamenyere kurushaho ni practice turimo turakora so rero reka mbere kubyo ndimo ndagakora ubyo ndimo ndakora ndimo nafashe ra bisanzwe kuko none ndimo ndacurangira ra yacu umurya wa gatatu umurya wa kane ndetse n'umurya wa kabiri ya niyo ra yacu noneho ngafatana na mi mi nawo murabizi ko ari umurya wa gatatu umurya wa gatanu ndetse n'umurya wa kane ndetse na re kuko ariyo kane no umurya wa gatatu umurya wa mbere ndetse n'umurya wa kabiri so nibyo ndimo nakora ko namakaze nawo muri guhita muyabona so rero byo ndimo ndabigenza ni gutyo kubibona ndimo ndakoresha tuno gusa tubiri utu gutyo tuno tubiri nitwo ndimo ndakoresha ni finger style bisanzwe ariko uturi active no tutubiri tuko tuni dusanzwe ndimo mbo buri gatoki kose urabizi ko ka gafite umurya kagomba gukubita nima ngiye gukubita umurya wa gatatu nakanga kari buze kwakubita nima ngiye gukubita umurya wa kabiri ni kano kari buze gukubita kano gatoki ubu kano kakubita umurya wa mbere so nibyo rero nimo ndakora dukora ka agasession ka mbere no murya wa gatanu no murya wa kabiri murya wa gatanu umurya kabiri na urekuye no kuvuga nafashe gutya gusa sibyo hano mu busanzwe uko kano gatoki kagomba gufata ha kigena nomba nakarekuye ukaba open ukona kwibona umurya kabiri nibyo ndimo ndakora rero kano kuko ariko gafashe umurya kabiri niko ngera gutya nkarekura nkongera nkagarura kino gikumwe cyo gikomeza kugenda gisubiramo ukuvuga gatanjano no kuri ntuze kuri mi yacu mi nayo ndimo ndakora bya bindi imirya ni kimwe ahubwo ikintu biri gutandukanira nuko kano ukumva kano ndimo ndakubita umurya wa kabiri ndetse n'umurya wa gatatu sibyo ndi kubanza kuwa kabiri nkaza gukubita wa gatatu nyuma ubwo ni gute kwibona umurya wa gatandatu umurya wa kabiri wa gatandatu no umurya wa gatatu na ufasha hano kano gatukindi guta nkaza nkagafatisha ku murya wa gatatu nangiza nkahita nongera nkagaruka ku murya wa kangahe wa kabiri bisanzwe ni kwibona ibyo ngibyo no tujye ku murya wa nyuma kuri nota rya nyuma uri kubona ibyo ndi kubigenza ndi kubita gutyo nanabwiye ko iyo ufashe gutya uba ufashe ntuze 7th note ya ntuze ya D cyangwa se re nangani nako hano ndi kubigenza muri kubibona so hano ndimo ndakubita gutya ya Tanzania gutya ko mu sanzu kano ka kari gusona rimwe yonza nyano bahita biwa karindwe romba nimo ndakora gutyo kubibona ndimo nafashe bisanzwe ngakubita si muri kubibona se ubwo tubikore noneho ari solo gusa mba ndimo ndakora ariko nyine ngashyiramo ntuze ku stick yuzuye kompanyema ngacuranga bisanzwe ya ntuze yacu ya ntuze ya finger style
mubyitoze murabimenya biri bya bisimpo ya murakoze.